Ibihe byiza kuri mwebwe mwese mukomeje kudukurikira. Muri aka kanya tubazaniye amakuru akomeye. Hari amakuru ari kuvuga ko Generali de Brigade Gaspard Baratuza, umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi FDNB, yaba amaze gutabwa muri yombi cyangwa se yaba amaze gufatwa n'urwego rwa gisirikare rushinzwe discipline FDNB Military Police, bamaze ko bamufata. Ese uyu mugabo ko yarasanzwe avugira u Burundi neza, uyu mugabo yaba azize iki? Si ibyo gusa kandi ibyo ngibyo yaba azize ndaje tubirebera mwe muri iki kiganiro. Gusa siyo makuru yonyine dufite n'andi makuru. Hari umugabo witwa Constant Mutamba aho ari minisitiri w'ubutabera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Biravugwa ko uyu mugabo yaba hari inkuru mbi iri kumuvugwaho aho yibereye muri gereza ya Makala. Uyu mugabo hari inkuru mbi iri kumuvugwaho. Ese yaba yiyahuye, yaba yapfuye, yaba arembye? Inkuru mbi iri kumuvugwaho ndaje tuyirebera mwe muri iki kiganiro. Si ibyo gusa kandi biravuga ko ku kiyaga Tanganyika M23 yamaze kuba yaboroka inzira y'amato izana ibintu cyangwa abantu baturutse Bujumbura baza muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ese ko atari bo bagenzura umuhorongo wose w'igice cyo ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Ni zihe mbaraga Alliance Fleuve Congo yaba yakoresheje mu kugira ngo ibashe kuboroka inzira y'amato, kugira ngo ayo mato ataza kuza ku byambo bitandukanye bya Kongo, harimo nk'icyambu cya Kalundu, Baraka? Ese M23 yakoresheje iyihe tekinike? Iyi tekinike nayo tugiye kurebera hamwe muri iki kiganiro. Munyemerere rero, niba mukunda ibiganiro byacu, mwibuke gukanda like kuri iki kiganiro, akantu kagakomwe kareba hejuru gutya, iyo ugakanze niyo nkunga ikomeye yonyine tukwatse, ntabwo ari amafaranga, urumva ni ubuntu, ariko nanone ubutanze umusanzu kugira ngo ibintu birushaho kugenda neza. Ikindi, niba utari warakoze subscribe ntucikwe akandi ko kanya ngo urebe gato ahangaha munsi y'ikiganiro ahanditse subscribe cyangwa se sabone, hanyuma numara kuhareba nusanga hakiri ijambo subscribe, ubwo uraba warasigaye uhita urikandaho kugira ngo ugendane n'abandi, hanyuma ukimara kurikanda utufungura n'akazogera kugira ngo tujye turushaho kubana no mu bindi biganiro no mu yandi makuru. Reka twizere ko rero mwamaze kubikora neza, hanyuma reka twinjire muri izi ngingo. Nta byinshi wenda turi buze kugarukaho ku buryo wenda tukabatindira, n'izo ngingo eshatu zonyine tuza kuba twagarukaho. Ingingo ivugwa ku gufatwa kwa General Gaspard Baratuza, inkuru mbi ivugwa kuri Constant Mutamba, ndetse n'uburyo ki Alliance Fleuve Congo yamaze ko yaboroka inzira y'amato ituruka mu kiyaga Tanganyika iza ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Njyewe turi kumwe mu kiganiro rero, nitwa Baraka. Munyemerere izi ngingo tuzirebere hamwe. Ingingo ya mbere ngira ngo duhere kuri uyu mugabo General Gaspard Baratuza, bivuga ko yamaze kuba yafatwa n'urwego rwa gisirikare rushinzwe discipline imyitwarire. FDNB Military Police imaze kuba yamutungura, ihita imufata byihuse. Ese uyu mugabo yaba azize iki? Ubusanzwe mbere gato yo kutuvuga ikintu azize, uyu mugabo asanzwe avugira igihugu cy'u Burundi. Ubwo cya gihe i Burundi habaye iturika, i Bujumbura hakabituruka nyine mu kigo cya gisirikare, uyu mugabo yagiye impaka na Ndayishimiye, akajya avuga ngo ni imiyaga nkuba ngo yabiteye, nta mashanyarazi yabiteye. Ndayishimiwe akaza bihakana. Izo mpaka zaramenyekanye ko Gaspard Baratuza yagiye impaka na Ndayishimiye kandi ari we sebuja. Ibyo byarabaye. Ibyo biza kurangira amaze imisi atongana n'abanyamakuru bavuga ko hari abasirikare b'u Burundi benshi bakomeje gutikirira ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Arangiza akaza kuri kamera binyomoza avuga ngo barabeshya, ntabwo ingabo z'u Burundi ziri gupfira muri Kongo, ahubwo ingabo z'u Burundi ziri gutsinda M23. Ahangaha byanatumye bamwe mu baturage bamushinja ubushinyaguzi, ko ari gushinyagurira abana babo n'abagabo babo bari gupfira ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tekereza kuba uri umuturage uwapfushije umugabo, ni urugero, cyangwa se umwana cyangwa mukuru wawe, warangiza yarapfiriye ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu gihe ukiri muri ako gahinda, bamwe bakarira ati ingabo zacu zishiriye muri Kongo, hanyuma umuvugizi w'igisirikare akaza avuga ko zitapfuye, zose ziracyariho. Urumva wowe tumufata nk'umushinyaguzi. Ibi ngibi twabanye abaturage benshi babyandika bavuga ngo Gaspard Baratuza, wowe uri gushinyagura abantu bacu bari gupfira ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Urumva rero nyine we ni umuvugizi, birashoboka ko ibyo avugira igisirikare ari ibintu nawe abwirwa cyangwa se ategetswe kuvuga, nk'uko nyine ariko kazi akora. Wasanga ariko bigenda.
ku rundi ruhande abantu bakaba bamurenganya bavuga ko ashinyagurira abantu babo bapfira ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kumbi nawe atari we wabiteye, afite abamutegeka ngo vuga ibi n'ibi. Birashoboka, ariko uyu mugabo biravuga ko rero yamaze kuba yatabwa muri yombi, hakumvikanamo n'akantu k'ubugambanyi. Ubu bugambanyi buturuka kuki? Hari amakuru y'ingenzi avuga ko uyu mugabo Gaspard Baratuza yamaze kuba yavugana ku buryo bunyuranyije n'amategeko na General Sultani Makenga. Ntabwo twabashije kumenya icyo baganiraga, ariko ikiriho nuko Ndayishimiye ntiyari yamuhaye ubwo burenganzira, kandi na General Chef d'Etat Major w'igisirikare cy'u Burundi FDNB Prime Niyongabo nawe ntiyari yamuhaye uruhushya rwo kugira ngo avugane na Makenga. Ntabwo twabashije kumenya uwahamagaye undi, cyangwa kuko ngo babanje kwandikirana, ntabwo twabashije kumenya uwabanje kwandikira undi. Icyo ikiriho nuko hariho communication y'ibanga hagati y'uyu mugabo General de Brigade Gaspard Baratuza ndetse na General Sultani Makenga. Iyo communication yo mu buryo bw'ibanga itanyuze mu mucyo nk'uko igisirikare cy'u Burundi kibyifuza, niyo itumye hahita horezwa military police y'igisirikare cy'u Burundi FDNB, hanyuma uyu mugabo bahise bamufata. Ese ko bamufashe bamujyanye? Hari amakuru y'ingenzi agaragaza ko yabajyanywe kwa Chef d'Etat Major w'igisirikare cy'u Burundi, akagomba kuvanwayo ahita yerekera kwa Ndayishimiye, ku biro bya Ndayishimiye. Arava kuri Chef d'Etat Major agiye gukora iki? Uyu mugabo biravuga ko aramutse ajyanwe, cyangwa se ubu ngubu birashoboka ko baba bataramugezeho, kuko amakuru ko yabagezeyo ntabwo turamenya, gusa turakomeza kuyakurikirana, hanyuma nibyo nibiza kuba byahabera nituza kuba twabibona turaza tubibabwire. Amakuru avuga ko rero yabajyanywe kuri Chef d'Etat Major w'igisirikare cy'u Burundi General Gaspard Baratuza niwe ujyanweyo. Ajyanwe kwande? Ajyanwe kwa Prime Niyongabo. Biravugwa ko yabashinjwa icyo cyaha nyine cy'ubugambanyi, kubera ko yagize communication y'ibanga hagati ye na General Sultani Makenga. Nawe bamutunguye rwose, ajya kubona military police ziraparitse, ahita abona abasirikare barasimbutse, baraje rwose gake gakeya, barazenguruka, babanza kugota. Birumvikana ntabwo bafata umusirikare gutya nk'ufata umusivile cyangwa se nk'ufata iki. Umusirikare mbere yo kumufata barabanza bakagota. Babanje baragota abo muri military police, bagota ahantu yarari, agira ngo yenda n'umwe mu basirikare bamukikije bagiye gufatwa, cyangwa se agira ngo yenda n'ibiganiro bigiye kubaho hagati ya military police ndetse n'uyu Gaspard Baratuza, cyangwa se yagize ngo n'ubutumwa bagiye kumuha agomba gutambutsa ku mateleviziyo, kuko si ubwa mbere abonanye n'aba ba military police mu gisirikare cya FDNB. Babanje baragota birumvikana, barangije bake muri bo baramwegera, barangije bahita bamubwira ati nyura hatugende, amwuriza akamodoka gafunze kumwanya umeze ukuntu wubatse. Hari utumodoka bajya batwaramo abasirikare bakoze ibyaha, sinzi niba abantu benshi batuzi. N'utumodoka tuba tumeze tuba ari dutoya, ariko kakaba gafite ahantu inyuma bafungiramo umuntu nyine. Ni ukuvuga ngo ugenda ntabwo haba habona, ntabwo yicarana n'abandi basirikare bisanzwe cyangwa mu ntebe zisanzwe. Akenshi iyo umuntu ari umusirikare wakoze icyaha atwarwa mu tumodoka tumeze nk'utubox idufite inyuma ikibox kinini, hanyuma bakingura umuryango akinjiramo, akagenda atabona, atazi yava niyajya, uretse kuba yasohoka mu iyo modoka agahita abona iyo ageze. Ariko ubusanzwe ntabwo abazi inzira yanyuzemo, kuko nta birahure biba biri mw'iyo container, mw'ako ga container kaka box, nta birahure biba biriho. Uyu mugabo rero biravuga ko ari ubwo buryo ki bamutwaye. Ayo makuru yatangajwe na bamwe mu basirikare bari hafi ye, bavuga ko rwose batazi ibintu bibaye kuri General Chef de Brigade General Brigade Gaspard Baratuza, umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi. Iteganyijwe ko rero agomba kujya kwa Prime Niyongabo akisobanura iyo communication yagiranye na Makenga mu buryo bunyuranyije n'amategeko y'igisirikare cy'u Burundi. Yavayo agahita yerekezwa kwa Ndayishimiye, ubwo ni kwa Pilato, hanyuma bakamucira urubanza. Ndayishimiye niwe uzagena niba uyu mugabo ababarirwa agakomeza akazi, cyangwa se ashobora no guhabwa ibihano birengeje uko tubitekereza. Ubundi ubugambanyi ahenshi mu gisirikare, umusirikare ushinjwa ubugambanyi aricwa, bamushyira imbere y'abandi, bamuziritse, bamupfutse agatambaro mu maso, ubundi bakamurasa, bakababwira ngo namwe murebereho ntihazagire ukinisha ibi bintu byo kugambana. Nayo nguko amakuru ya General Gaspard Baratuza ukuntu yamaze kuba yafatwa n'urwego rushinzwe imyitwarire mu gisirikare cy'u Burundi,
FDNB Military Police, igisirikare urwego nyine rushinzwe guhana ibyaha bya gisirikare rumaze kuba rwamufata, niyo makuru ariko tugeraho. Si ibyo gusa kandi nababwiye ko nkuru ya Constant Mutamba, uyu nguyu yahoze ari minisitiri w'ubutabera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, hari inkuru mbi iri kumuvugwaho. Inkuru mbi iri kumuvugwaho aho yibereye muri gereza. Inkuru mbi nakubwiye ngo urakeka iyihe? Yitwandikire muri comment iri gukeka, hanyuma nze nyigusobanurira nkuko amakuru yamaze kuba atugeraho. Uyu mugabo Constant Mutamba, mbere gato ko nkubwira iyo nkuru mbi, reka mubanza nkubwire ko yahoze ari minisitiri w'ubutabera, ndetse kandi ubwo ari minisitiri w'ubutabera igihano cy'urupfu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ntabwo cyabagaho, ntabwo cyakoraga ubwo yari minisitiri w'ubutabera. Gusa aza guha igitekerezo Gisegeti, aramubwira ati dusubizeho igihano cy'urupfu. Cyari cyarigeze kuba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko kiza nanone kuvaho ku bwa Kabila. Gisegeti ajyaho, Constant Mutamba yari minisitiri ku bwa Gisegeti n'ubundi ari nawe ukiyoboye Kongo uyu munsi. Icyo gihano cy'urupfu gita kigaruka bushyashya ku butegetsi bwa Gisegeti, ndetse kandi Constant Mutamba niwe wari minisitiri w'ubutabera icyo gihe. Abantu benshi mu bakatiwe igihano cy'urupfu ndetse kikanashyirwa mu bikorwa, ariko reka mbaze nkubwira abo kitashyizwe mu bikorwa. General Makenga yakatiwe igihano cy'urupfu, Colonel Nangaa yakatiwe igihano cy'urupfu, abayobozi benshi muri Alliance Fleuve Congo bakatiwe igihano cy'urupfu, gusa bose cyangwa se benshi muri bo ntabwo byashyizwe mu bikorwa. Nyine baracyakatiwe icyo gihano, gusa biri aho ngaho, nta bushobozi leta ya Kongo yigeze ibona bwo kubafata ngo ishyire mu bikorwa icyo gihano yabakatiye. Ikindi twabonye abasore benshi bafashwe mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko mu bice bya Masisi ndetse na Rucuru muri Kivu y'Amajyaruguru. Bafashwe kubera ko nyine bari baturiye imipaka, bagendaga bafata umuntu bakamwaka telefone ye, basangamo nimero y'inyarwanda bagahita bavuga uyu ni umugambanyi. Bafata abasore benshi babarirwa mu magana, benshi cyane. Aba basore bamaze gufatwa bajyanwe muri gereza. Icyo gihe Goma yari kigenzurwa na FARDC, biganjemo abasore gusa, si abasore gusa, harimo n'inkumi, ariko biganjemo abasore bambikwa imyenda y'abagororwa cyangwa se y'abafungwa. Ibyo biza kurangira boherejwe, buruzwa indege. Gusa bagiye kurizwa indege, icyo gihe Constant Mutamba wari minisitiri w'ubutabera yaje i Goma, hari hakigenzurwa na FARDC. Ngira ngo ndi kubibutsa iyi nkuru, ndabizi ko abenshi muyizi. Constant Mutamba yari minisitiri w'ubutabera, araza arabacyurira, arababwira ngo mwabagambanye mwe muvugana n'abanyarwanda, mugiye gupfa urupfu nk'urwo mwagambaniye abandi banyekongo, namwe mugiye gupfa. Mu by'ukuri aba basore ntabwo ari uko bari baragambanye, kubera ko bari bituriye ku mipaka. Urumva gutwara utuzigo, ubucuruzi iki, bagombaga kugira nimero zabo mu gihugu gituranyi kugira ngo babashe kugira ute guhahirana no kubona andi maramuko mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Si cyayenda cy'ubugambanyi byanyabyo baba barakoze, ariko byarangiye bagihamijwe, hanyuma baranafungwa. Biza kurangira ubwo yari ari kubacyurira Constant Mutamba, burihujwe indege, barira basenga, bisa naho bari gutekereza ko ari ubundi butabazi babona. Biza kurangira ntabwo babonye aba basore. Nakomeje kubita abasore kuko ariko si bo gusa, harimo n'abagabo n'abandi n'abagore baza kwicwa, bose barashira, bishwe na Gisegeti ngo ni igihano cy'urupfu, nk'uko cyari cyaratanzwe cyangwa se cyari cyaratangajwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo biza kurangira Constant Mutamba arabyishimira, yishimira ko igihano cy'urupfu yatanze igitekerezo kuri Gisegeti. Icyo gitekerezo yacyemeye ndetse kandi cyanashyizwe mu bikorwa, arabyandika rwose. Abantu baravuga ati uyu mugabo ashobora kuba ari umugome. Biza kurangira nawe akoze cyangwa se ashinjwe ibyaha byo kunyereza umutungo w'abaturage, kurya ruswa, ibiyobyabwenge, ibintu nk'ibyo. Noneho mw'ibyo byaha hivangamo n'akandi kantu k'ubugambanyi. Urumva nyine ni ukugambanira igihugu, kuba uri minisitiri ukaba urya ruswa, byonyine ni ubugambanyi. Arangije nawe binyura muri ya nzira byakabaye bicamo kugira ngo nawe azahabwe igihano cy'urupfu, nubwo ari we wazanye icyo gitekerezo. Bamwita Constant Mutamba, niwe ndi kuvuga. Hanyuma biza kurangira iki gihano, ajya gusaba imbabazi Gisegeti, ajya no kumva ya se wa Gisegeti, Etienne Gisegeti, arapfukama, aramushimira, ashyiraho n'indabyo. Buri buke yitaba urukiko. Ageze mu rukiko basa naho babyoroheje, Gisegeti atanga imbabazi, ashobora kuba yaravuganye n'umucamanza.
uyu mugabo ahubwo ahabwa igihano cy'igifungo, arafungwa, byavuzwe ko yakatiwe burundu, ariko ubu ngubu ntabwo babyita burundu, ahubwo bakukatira nk'imyaka 200 n'ubundi biba ari burundu kuko ntabwo uba uzayimara ngo sohoke utahe. Noneho uyu mugabo ajyanwa muri gereza ya Makara, biza kurangira ubu tuvugana rero inkuru mbi iri kumuvugwaho. Ku munsi w'ejo hari amakuru avuga ko abasirikare bamwe mu barinda Gisegeti bamusanze muri gereza, bakamubwira ngo buzinga ibintu byawe mu masaha 4 akurikiyeho uraza kubabarirwa utahe. Noneho uyu mugabo yese agisha inama abandi bantu bafunganwe, ababwira uko bimeze. Bamugira inama rero, bamubwira ati rero Constant Mutamba wahoze ari minisitiri w'ubutabera, bari abagabo barakubeshya, bashobora kuba bagiye kukwica. Kubera iki? Urabizi tubana muri gereza, nubwo tutarya bihagije cyangwa tubana n'imiryango yacu cyangwa ngo dutembere, tujya dusoma ibinyamakuru. Ni gute Perezida Gisegeti uko muzi yaguha imbabazi? Niba bivuge kuri ETNS, televiziyo y'igihugu, ikaba na radio ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ni gute Patrick Muyaya ushinzwe itangazamakuru atabivugaho? Ninde wigize ubona ku gitangazamakuru icyo ari cyo cyose, azaba za Jazeera, ibinyamakuru byose uzi bikomeye, ni iki kinyamakuru wigize ubona cyandika ko wahawe imbabazi? Niba ntacyo rero wabonye, menya ko bari abagabo bashaka gusohoka muri gereza ubundi bakajya kugusorezayo, kugira ngo bitazavuga ko wiciwe muri gereza, ahubwo bizavuga ko wapfiriye hanze ya gereza, wahawe imbabazi, wagera hanze ya gereza hanyuma ugahita wicwa wenda n'abagizi ba nabi cyangwa se n'ibindi ibyo ari byo byose. Wowe baramubwira ati wowe menya ko nubwo ubyiswe kuba bariwe ahubwo ugiye kwicwa. Niba bitigeze bitangazwa, bagiye kukurigasura mu ibanga, bahite bakwica bakurangiza. Niko abahandi bafunganywe bamugira inama. Constant Mutamba amakuru ingenzi agaragaza ko abasirikare bagarutse bakamubwira ati noneho igihe twagwaye cyo kwitegura kirangiye, ngaho sohoka ugende. Constant Mutamba yamaze kuba yabyanga, ariko nubwo yabyanze, abasirikare babaye nkaho bashaka kumushyiraho igitutu ngo bamujyane. Umwe muri bo yongorera undi ati tumwihorere, tuze tubwira afande ko yanze, hanyuma duha andi mabwiriza. Birakekwa ko rero uyu mugabo byanze bikunze ntabwo yabananiye kubera ko nta ntwara afite, gusa ubwoba bwamutashye akemera kumva hawe imbabazi mu buryo bw'ibanga. Ubwoba bwamutashye aravuga ati mugiye kunyica, n'abandi bamugiriye inama bo muri gereza. Hanyuma uyu mugabo nubwo yanze bakageraho bagahita bamwihoreramo gakeya, birashoboka ko bashobora kumwica. Uze kujya ubana natwe mu biganiro byacu ibyo ari byo byose, ushobora kugwa kuri iyi nkuru igihe yabitugezeho yuko Constant Mutamba yabapfuye. Ushobora guhita uyigaho byihuse tukata tuyikubwira, dore ko ibi bintu atari bo byishoboze, kubera ko abo yavuganaga nabo ntabwo bashinzwe gereza. Ibyo birumvikana. Nta nubwo ari abasirikare muri FARDC, ahubwo ni abarinda Gisegeti, basanzwe barinda perezida wa Kongo. Ubwo rero urumva ko uyu mugabo ashobora kwicwa isaha iyo ari yose, kubera ko ntabwo yabananiye, kubera ko bafite intwaro, ntabwo yabarushije imbaraga, ahubwo we yagize ubwoba. Ku rundi ruhande wasanga abafungwa bagize ishyari bakavuga ati agiye gusohoka dusige muri gereza twenyine, we agende asubire ku buyobozi, yongera ahabwe imyanya n'iki, rimwe na rimwe azanadukande, ntawamenya. Bagahita bavuga ati reka tumugire inama yo kutemera izi mbabazi, kubera ko zitigeze zitangazwa no kubitangazamakuru, turabigira urwitwazo kandi araza kubyumva. Wasanga ari ikintu cyaba cyarabayeho, ariko niyo makuru ari kuvugwa kuri Constant Mutamba. Ku rundi ruhande twababwiye inkuru ivugwa kuri Alliance Fleuve Congo, intare n'amadubu bamaze kuba babroka inzira y'ubwato ituruka i Bujumbura iza kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ku byambo byinshi bamaze kuba babroka iyo nzira. Ukimara kumva iyi nkuru wahise wibaza, ese ni izihe mbaraga bakoresheje ko atari bo bagenzura uru ruhande cyangwa se izi nkombe zose ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Amadubu n'intare baba bakoresheje iyihe tekinike? Ku rundi ruhande amakuru ingenzi agaragaza ko hari drone zigeze kuri 4 zirimo zigenda zinyuranwamo, hanyuma ebyiri zimanuka izindi zizamuka. Urumva ziri kugenda zinyuranwamo zigenda ku nkombe z'iki kiyaga cya Tanganyika. Izi drone biravuga ko zaba ari drone z'umutekano za Alliance Fleuve Congo, ariko nanone twibuke ko ugiye kwibaza aho zaba zaravuye. Igoma hafatiwe ibikoresho byinshi, ni mu gihe cyashize ahitwa Poezero naho hafatiwe ibikoresho bitagira ingano byiganjemo amadrone akiri mu makarito amwe mashyashya nayo yarafashwe ahitwa Poezero. Urumva ko
ibikoresho byo birahari, ariko izi drone zigeze kuri enye kuba ziri gukoreshwa si igitangaza. Zamaze kuba zagera muri NO ya FARDC n'abambari bayo, ubwo n'ingabo z'u Burundi, abacanshuro, Wazalendo, FDLR, P5 n'izindi takataka zose. Izi drone zagiye mu kirere birumvikana, kuko impamvu izi drone bakaba banazimanuye. Ikindi nta anti drone cyangwa se ubwirinzi bw'ikirere bushobora kumanura izi drone FARDC yigize izana muri bino bice, mu rwego rwo kwirinda ko ubwirinzi bwafatwa na Alliance Fleuve Congo hanyuma bukazonga drone za Kinshasa. Ntabwo bigeze bazana. Bisobanuye iki rero? Izi drone ziri kugenda, uretse kuba yenda wayihengera ukayihamisha isasu yegiye hasi, ariko ngo ziri ku butumburuke bw'ikirere hejuru cyane, ziri kumanuka gake gashoboka zigatazongera zikajya hejuru cyane. Izi drone zirimo gucunga ikirere, ntabwo ziri gucunga amato ya gisivile ngo zicunga imizigo n'ibindi ibyo ari byo byose, ahubwo izi drone zirimo ziracunga ko nta bwato buturuka i Bujumbura ngo buze ku cyambu cya Karundo, buze ku cyambu cya Baraka, bugende Karemi, bugende buza Uvira. Zirimo ziracunga ko nta ntwaro cyangwa se abasirikare benshi bashobora guturuka i Bujumbura baza ku nkombe za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubwo rero urumva ko bamaze ingabo z'u Burundi niba zifite ayo makuru ko izo drone zihari, kuko ni nabo groupe yabo ya WhatsApp niho twamaze kuba twakura ayo makuru, ndetse kandi FARDC kabibizi, Wazalendo babizi, nta bikoresho bari buze, baraza gushaka izindi nzira babinyuzamo cyangwa se bazihengere, niba bazica muri humye simbizi, ariko byumvikane ko inzira y'amazi ya Tanganyika ari nayo yacagamo intwaro nyinshi zije kurwanya Alliance Fleuve Congo, bamaze kuba bayibroka, kabone nubwo atari bo bari kugenzura inkombe zose za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko niba bafashe ikirere, urumva ko kugenzura inkombe ni ibintu byoroshye cyane. Nibyo bintu rero biri kuba muri aka kanya. Yemerera niba utari wakanze like uyikande, niba unyuzwe n'amakuru tukugeshejeho. Ikindi niba utari wakoze subscribe cyangwa se sabone bitewe n'ururi mukoresha, uyikore hano munsi y'ikiganiro, uhita ufungura n'akazogera. Hanyuma ikindi, jewe nitwa Baraka, yemerera tuze guhurira no mu kindi kiganiro aho tuza kuba turebera hamwe andi makuru agezweho. Ndakwifuriza no kugira amahoro y'Imana.